gira gutya nukomeza kwishyura amafaranga kugira ngo bakomeze kuzibanganya ibimenyetso nange ndarushaho gukaza operation kandi ninyikaza ubu nono I'm talking to you naundi buntu nashize kibuzahomba nokabyara miliyoni 1,200,000 koko muragendera rimwe kubera yuko umuntu yantutse niko Nineza ko muri abantu muzi impamvu mwaje. Yambanje kubasuza abakunzi ba News Showbiz TV mbabwira ati mimeze bice mbifurije ibihe byiza aho bose muri mu gihugu yaba mu Rwanda cyangwa hanze yacyo mbabwira ati bimeze bice mbabwira ati umwaka mushya muhire dore twenda kugera mu mwaka mushya muhire nizere ko uno mwaka uri burangire ukanze subscribe kino channel ya News TV ya Showbiz ahangaha naho tujye gukoreka aka video gato nkuko bisanzwe kwiga ahangaha kuri News TV ntabwo tujya tweditinga cyangwa tuvuga ibintu bitari byo twebwe turagenda tugashaka amakuru ubundi tukaza tukabereka aka video gato k'ibyo uwo muntu yavugaga yigamba ahangaha naho tujye kureka video noya ya Yago arimo kubwira uriya Sabe ngo yaramuhemukiye tunakwereke na video ntuya ya uriya Isimbi TV arimo gusubiza Yago wowe uri bure no video kayirangiza uri buze kuba wamenya ikintu bano bagabo baje basubizanya nuko bifu yagitangiye ikanangire n'ibihumbi 19 by'abasubscribers ibihumbi 10 byose bivaho asigara kuri miliyoni imwe n'ibihumbi 200 biriya ntabwo ari nje ndagira mbamenyesha ko atari nje ntabwo ari nje kandi nanubwo ari n'Imana irimo guhana Sabe by the way nimukitiranye imirimo y'Imana n'imirimo ya Satani Bibiliya ivuga ko iby'umubiri n'iby'umubiri iby'umwuka n'iby'umwuka ntabwo ibyo bintu bibangikanwa ntabwo bikunda ntabwo bikunda Sabe nta muntu wamuroze nabonye bamwe mo kubabeshya ngo yarozwe Sabe nta muntu wamutegeye mu gico Sabe nta muntu wari wapanze ngo kumufata amashusho nabonye arimo kwifatira John ku gahanga ngo ndagira ngo urimo kumva ikintu beef yatangiye ari Yago urimo kuyenza kuri Sabe aho Yago yishyuraga amafaranga ngo Sabe agende afatwe amashusho arimo kuva ku mugore w'inshuti yiwe ngo avuye kumusambanya ibyo ngibyo noza murungi Sabe arabibonye arabyihorera arabyirengagiza aramwihorera uwo bita Yago nyarwaya ubundi agira gutya akora indi video arimo kuvuga ngo Sabe yaramuhemukiye ahemukiye n'abahanzi benshi harimo basoshomura n'abandi benshi cyane ngo agiye ngabica ngo yarabahemukiye mu buryo ngo bushoboka cyane ndeka nze nifashisha aka video gato cyane Yago arimo kubivuga n'ibindi bintu ok let's go mbabaza abanyarwanda wa mugabo ugasaba imbabaza abahanzi wangije ibi bintu ndimo kuvuga abahanzi barabizi ariko mwabahanzi mwe mwavuye mukavugisha kuri mukavuga inkuru mwanditsweho n'uyu mugabo abitwa ba Kid Gajuzi inkuru banditsweho mwaba muzi inkuru banditsweho n'uyu mugabo witwa Murungi Sabe inkuru zibica zibarangiza abitwa ba social muri muzi inkuru banditsweho n'uyu mugabo abahanzi muhaguruke muvuga ibintu uyu mugabo yabakoreye kuko this is the time kugira ngo abantu bose bamunze ikitwa Showbiz bahagarika ibintu bibi bikorwa bibi babihagarike twubake Showbiz yubakiye kugukora yubakiye kukuri ariko byaba bisa bite twubatse Showbiz yubakiye kugukora ndetse no mukuri nako byaba bisa so ndabibasabye wa mugabo we bibe n'ubwa mbere n'ubwa nyuma nkuvugaho kuko nukomeza kwishyura amafaranga ndagira ngo murimo kubyumva ko ari ibintu mani byafashe indi ntera ibintu Yago arimo kumushinza sinzi nimba arabikoze nge sinagera ngo mpagarare ngo mvuge ngo Yago ngagize gutya cyangwa yavuze ngo mbihagaho n'amaguru yanjye abintu ngo mbyemeze wenda wasanga arimo no kumubeshya ntabwo tubizi ko Showbiz zo mu Rwanda murabizi yibasira ku muntu ikamuvuga wenda nk'ibintu bitari byo ariko byibura ari aka video gato nakuye ahantu uyu nguyu Sabe arimo kubwira Yago ati ibyo byose wakivugisha nta kintu byadutwara nese urakeka miliyoni imwe n'ibihumbi 200 bose bazamva ngo nukura ngo umuntu ngo yanutse ako nyine nago geza avuga izina eshatse kuvuga nyine ngo umuntu wamututse kuko natwe nago tumuyobewe reka nze ngushemo ako ka video murungi Sabe arimo kubyivugira neza uwe shishoza unafungura amaso kibuzahomba nuko abyara miliyoni 1,200,000 koko muragendera rimwe kubera yuko umuntu yantutse
Niko. Nineza ko muri abantu muzi impamvu mwaje ku isindi. Muri abantu muzi impamvu turi kumwe. Kandi muri abantu muzi impamvu mugomba gukomeza gu supporting Simbi TV. Noneho ibintu byahindutse. Siko bimeze. Ibintu byahindutse kandi bigomba gukomeza kugenda neza. Naringeze ku bantu nirimo nashimira, nashimiye mwebwe, muri abantu b'agaciro cyane. Reka komante. Ya ndagira ngo murimo kubyumva neza, ubundi ikintu yago arimo gusaba murungi sabe ni ikintu kimwe. Reka nje nacyo ndaje nyigureze mu kavideo mfitanga, yago arimo kumusaba ikintu kimwe, ikintu yago yumva yashaka wenda ubumwe n'ubwiyunge wenda bushoboka kuba bwataha no muri showbiz nyarwanda. Ariko uyu nguwe yago nawe urebye Shamani, sinzi ikintu apfa n'abantu kuko uyu mugabo ashobora kuba niriza wenda nk'aba big energy mu byumve. Yago namwe mu mufana mureke gufana ngo mushime amarangamutima menshi, ahubwo murebe ati se koko abo bantu bafitanye ikibazo cyangwa ni ikibazo cy'aba big energy. Nimba ni ikibazo cy'aba big energy mani twagikosorega natwirikana ngira mu big energy mani ndu mu big energy kuko nimo kumva amakuru menshi yagwimanya afite, ahubwo sinzi impamvu utari wakandira subscribe mu big energy bene wanyu. Ariko reka nze turebe hamwe ikintu yago yifuza kuri Isimbi, kuri Isimbi TV cyangwa kuri Murungi Sabe muri rusange. Reka turebe. Big influencer nubaha akazi wakoze, ariko nawe ugomba kubaha akazi nakoze. Nutubaha akazi nakoze, sinzigera nubaha akazi wakoze, my guy. So I'm talking to you. Nutansaba imbabazi, reka abanyarwanda tunabareke noneho mvugane nawe turebana gutya. Njewe nutansaba imbabazi, njewe yago mbone video yawe, sinkeneye kukwicaza kuri yago TV show. Uzicare kuri channel yawe usaba imbabazi yago, ibyo wankoreye byose ubivuge. Numara kubivuga urabizi, nago nzabigusubiramo nanubwo nzabikwibutsa, urabizi. Numara kubivuga unsaba imbabazi wowe Sabe Murungi, ndabisubiramo amazina yawe Umurungi Sabe, ugomba kunsaba imbabazi wowe. Nutansaba imbabazi ngiye kukubwira ibintu bizakubaho. Nutansaba imbabazi.